Ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba rwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byo bakora urukundo aho kugira ngo rusenyuke nugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kora subscribe ibuka ukore kuri ako kazogera kugira ngo uje ubasha kubona video uko nzajya nzibagezaho niba warakurikiranye video nashyizeho ubushize aho umuntu yambajije ikibazo kumuha itandukaniro ry'umukobwa ushobora kuba yaba ari muzima cyangwa se umukobwa ushaka kuba afite ibibazo mu rukundo ndasiga iyo video ahangaha hejuru kugira ngo mubashe kuyibona cyangwa se kumpera iyi video uyu munsi rero ndabaha ibintu 14 bigufasha kubona umukobwa cyangwa se gusobanukirwa umukobwa ufite ibikomere mu rukundo kuko akenshi ujya mu rukundo ukabona uri guhuramo n'ibintu udasobanukiwe ukumva uti ese ibi bintu nabigiyemo koko ari ikingiki nari ntege kugira ngo nkomezanye nacyo niba ubonye nibura ibintu 80% cyangwa se 90% by'ibi bintu yewe niyo byaba kimwe cya kabiri ukabona yuko mu by'ukuri uri kumwe n'uyu mukobwa murimo murakundana umenye yuko hari ikibazo ashobora kuba afite kandi ashobora kuba akeneye ubufasha ndaza kuguha inama video iri kurangira ntugende utayumvishije kugira ngo urebe niba hari ikintu ushobora kuba wakora kugira ngo urambane n'uwo mukunzi wawe dore ikintu cya mbere rero kizaranga uyu mukobwa ufite ibikomere cyane mu rukundo nta na rimwe yibona yuko ari mukosa nubona ukundanye n'umuntu ukabona mu by'ukuri akenshi akwereka yuko nta kosa akora ahubwo toujours akabikuprojectaho icyo ni ikintu gikomeye cyane kikwereka yuko hari ikibazo gikomeye uwo muntu ashobora kuba afite rero iki ni ikintu kizamuranga cyane nta na rimwe yibona ko ari mukosa niyo ushaka kugira ngo umwereke koko hari ikintu yakoze kandi kigaragara arabihakana ahubwo akakubwira yuko ari wowe ushobora kuba byaturutseho kandi ikosa atari rye burundu so icyo ni ikintu cya mbere ikintu cya kabiri ahangaha uzasanga uyu mukobwa agira ishyari cyane kuri wowe cyangwa se ku bandi bantu iki ni ikintu kiranga umuntu mu by'ukuri udafite urukundo cyangwa se umuntu utari tayari kugira ngo abyinjiremo iyo wicaye ukabona ufite ishyari ry'abantu cyangwa se ry'uwo muntu murimo murakundana ukumva muri wowe hari ikintu mu by'ukuri ubona yuko kitakunyuze kuko ahari utameze nka kanaka cyangwa se uwo muntu muri kumwe nawe ukabona yuko hari ikintu akurusha ukumva ko udashaka kuba proud yuko mu by'ukuri unyuzwe nuko ameze cyangwa se nabandi bantu ko bameze ya icyo ni ikintu gikomeye cyane nakubwira yuko kiranga umukobwa ufite ibikomere ikintu hano cya gatatu ni iki agushyira hasi cyane wari wabana n'umuntu ukabona mu by'ukuri nta kintu kizima na gito akubonaho ahubwo iyo akubonye hari n'icyo ukoze cyangwa se hari ikintu wumva nawe koko wagezeho kizima tujuru ubona yuko agushyira hasi akakwereka yuko ya ni ibintu biri normal kanaka yakoze ibirenze bino cyangwa se akaguhingero ati ya urabona uriya yageze kure cyane I wish kugira ngo tugere natwe kuri hari ntabona ibintu bito ushobora kubukora ku buryo yanashimira kuko ejo cyangwa ejo bundi ubuzima bushobora guhinduka ukagera kuri rwa rwego mu by'ukuri ashobora kuba ashaka kugira ngo ugereho so iki rero ni ikindi kintu gishobora kuba kimuranga iyo ubona yuko agushyira hasi cyane wabonye akazi urabona ko yagashyize hasi wamubwiye proje runaka urabona ko yayishyize hasi you know nta kintu na kimwe abona yuko mu by'ukuri ari proud yuko yakubwira yuko wagezeho uzasanga yinubira buri kintu cyose hafi ya cyose mu by'ukuri hari icyo ukoze se urabona yinubye abonye tujye hanze urabona arabyinubiye ibintu ibyo ari byo byose umubyiye urabona yuko mu by'ukuri ahora yinuba mu buzima bwe ubona you know ntago anyurwa cyangwa se ngo yishime akenshi usanga mu magambo ye mu bikorwa bye usanga akenshi asa nkaho yinubira ibintu
uzasanga uyu muntu afite ikintu cy'uburakari buri ku rwego rwo hejuru cyane cyangwa se aratongana n'ibintu umuziho kabisa ntago mwamara n'icyumweru cyangwa se iminsi ibiri utabona yuko yashakishije impamvu yariyo yose yatuma habaho icyo kintu cyo gutongana cyangwa se habaho uburakari yewe byanarushaho barahari cyane abakobwa benshi bagucisha mu rushyi cyangwa se ukabona arakusunitse cyangwa se aguciyeho imyenda ya icyo ni ikintu kikwereka yuko muri we mu by'ukuri ntago ari tayari cyangwa se umutima we ntago uri capable yo kuba yavuga ati ndi tayari kugira ngo ninjire mu rukundo ikindi kintu ahangaha ni iki aguca intege so kuguca intege nabyo ni kimwe na hahandi nari navuze hejuru ko ashobora kuba yakugirira icyari cyangwa se akumva yuko nta kintu ushoboye aguca intege mu bintu ibyo ari byo byose abona yuko ushaka kugira ngo ugereho kuko urashaka kugira ngo ugire icyo ugeraho mu by'ukuri kugira ngo muzamukane ariko kuri we kuko abona yuko ntareba kure cyane ngo arebe akwibonyemo nibura mu minsi iri kuza imbere mu myaka se cyangwa muzashakane so azaguca intege cyane mu bintu ibyo ari byo byose kuko nta gahunda mu by'ukuri ashobora kuba agufitiye Ikindi kintu hano uzasanga ahangaha asa nkaho yiteze buri munsi yuko ugira icyo umumarira cyangwa se umuha akenshi azagukoresha kugira ngo abone yuko umuhaye ibyo bintu cyangwa se umuguri icyo kintu ariko ntazatekereza no munsi umwe kumva yuko nawe hagira icyo umumarira Hari umwana wigeze kunyandikira ndumva yarambye kwa turi igikondo ambwira ati mfite umukobwa turimo turakundana muri iyi minsi ariko kumpamagara cyangwa se kumvugisha ni ikibazo hari igihe njya nagerageza nkamugurira amayinite singire n'icyo mvuga ariko nkareba niba araza kwibutsa kugira ngo aze kumpamagara mu by'ukuri uyu musore akaba yacanganye kibasa nk'ari kumbira ati niki kibyihisha inyuma ni ibiki so nibyo bintu byose maje kuvuga hanga bisa nkaho biba bimwikururaho we yumva yuko ni njyewe ariko kugira we ngo aguhereze bikamugora cyane so iyo rero ni sinye imwe aho kwereka ati mpereza njyewe ni nishimishe cyangwa se nkora ibyo nkora byose ariko njyewe nta kintu ushobora kuguha back cyatuma wishima nk'uko nanjye nishimye ya icyo rero ni ikimenyetso kitari cyiza cyane nacyo nakubwira yuko iyo ubona yuko umuhereza ariko we atagira na geste n'intoya kugira ngo abone yuko nawe wishimye so icyo nago ari ikintu cyiza cyane kiranga bene abo bakobwa Ikintu hano cya munane uzasanga uyu mukobwa nta kintu cy'ubwumvikane abashaka hagati yanyu mwembi. Birashoboka uko hashobora kuba hari akantu gatoya gashobora kuza hagati yanyu mwembi. Wowe musore ukajya aho ngaho ukajya ku mavi ukarira ukajya kusaba inshuti y'abantu bose kugira ngo bagufashe urebe yuko ibintu byajya mu buryo. Uyu mukobwa rero mu by'ukuri uzasanga nta kintu cyo kumva yuko yaca bugufi kugira ngo mugire ikintu mwicara ahantu hamwe muganire kugira ngo mugire ku kintu cyatuma hazaho ubwumvikane hagati yanyu. So nubona rero yuko nta kintu ashaka kugira ngo cyatuma haza amahoro mu rukundo rwa ya icyo nicyo kibazo kiba kihishe inyuma uzasanga uyu mukobwa yivuguruza cyane mu miganirire ye cyangwa se mu byo akora akenshi mushobora kuba mwapanze uyu munsi muti dushobora gukora ikiniki byagera saa munani cyangwa se saa sita ukabona arivuguruye ati shwida ntago nkigiyeyo cyangwa se ibintu byahindutse cyangwa se mfite izindi gahunda ashobora kuba yakubwiye ikintu ati uyu munsi ndakukorera iki kintu ukabona mu by'ukuri hagikoze ahubwo akivugurura muri makeya so ibyo avuga akenshi ntago bihura n'ibikorwa bye so icyo rero nacyo ni ikintu ugomba kureba ugasobanukirwa kugira ngo ubashe kumenya umukobwa ufite ibibazo mu rugendo rw'urukundo ese waba hari ibimenyetso maje kuvuga ahangaha nubwo bigeze muri kimwe cya kabiri hari ikintu ushobora kuba uri kubona mu byo ndi kuvuga aho hasi muri comment nyandikira uti yego kandi ugira uti niki kugira ngo
ufashe n'abantu benshi bashaka kuza kureba iyi video. Uyu mukobwa uzasanga mu byukuri akwereka yuko cyangwa se yigaragaza nawe wenyine ukabibona hanze yuko atanyuzwe n'urukundo umuhereza. Uzasanga ashakisha attention ahantu hose hashoboka. Uzasanga uyu mukobwa muri telefone ye ashobora kuba afite amakode cyangwa se afite abantu ashobora kubaganiriza mu by'ukuri udafite clue kuko yumva yuko ntago umuhagije. So ashakisha attention cyane hanze kuko yumva yuko mu by'ukuri utamunyuze. Ikindi kintu hano uzasanga akwaka cyane, my God, amafaranga niyo nicyo kintu nshobora kukubwira ko ashobora gukoresha cyane kugira ngo akwereke yuko mu by'ukuri kubana nawe cyangwa se kuba aguha ibyo agushaka kuba aguha byose biterwa nuko nawe hari cyo ushaka kuba umuhereza. So, urwo rukundo uzasanga rusa nkaho urimo urarugura muri makeye. So kuba ashaka iki nawe ukabanza ukamuhica ngicyo, icyo ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri ya afite mind kabisa cyangwa se umutima utari ready kuba yaguha urukundo rushyitse. Uzasanga uyu mukobwa atakubaha, aragusuzugura cyane. Mu by'ukuri iyo ukunda umuntu ikintu cya mbere kikuranga ni ikinyabupfura, ni respect, sibyo? So kuba rero umukobwa agusuzugura cyangwa se ukabona yuko nta gaciro aguhereje, icyo ni ikindi kintu kikwereka yuko mu by'ukuri urukundo ntago ruraza muri we cyangwa se afite ibibazo byinshi akeneye kugira ngo akosore cyangwa se afixinge mu buzima bwe. Uzasanga kandi uyu mukobwa mu by'ukuri asubira mu kosa kenshi na kenshi. So, iki ni ikindi kintu nakubwira yuko iyo udafite will cyangwa se udafite ubushake bwo guhinduka kugira ngo urebe yuko umubano wahinduka, ikosa ukora rihora rigaruka umunsi ku wundi cyangwa se insemene n'iyindi semene ikaza cyangwa se ukwezi ukahuka ukaca bugufiya ukundi kwezi ukongera ugasubira muri ya eta yawe, icyo ni ikintu kiranga umuntu ufite ibikomere cyane mu rukundo. So uzasanga ikosa rigenda rigaruka wamufasha uyu munsi yaguciye inyuma ejo azongera asubireyo cyangwa se wamufasha uyu munsi yagusuzuguye cyangwa se akoriza ibintu bitasobanutse muri urwo rukundo, ntago birangirira aho ngaho ahubwo icyo kintu ubona yuko kigenda kigaruka akenshi. So icyo rero ni ikindi kimenyetso kiranga bene abo bakobwa. Ikintu hano cya nyuma uzasanga kiranga uyu mukobwa ni iki? Uzasanga uyu mukobwa kugenzura cyane mu buzima bwawe, hahandi wumva uti mana yanjye niki cyatumye ninjira muri uru rukundo, aho wumva yuko udashobora kugira vie personnelle yawe cyangwa se ubuzima bwawe bwite, aho wumva mu by'ukuri usa nkaho uri gukoreshwa nka remote, aho hahandi wicuza ukavuga uti kuki namenyenye n'uyu muntu. Ni wa wundi udashaka kugira ngo usohokane n'inshuti zawe, ni wa wundi ubona muri makeya aguha stress za zindi ziri ku rwego rwo hejuru ku buryo wicara ukavuga uti wow. So kuba winjiye muri urwo rukundo rero ukabona mu by'ukuri nta happiness ufite cyangwa se ukabona yuko mu by'ukuri uragenzuwe cyane, ugiriwe ishyari, urabona yuko ntashaka wegera abantu, ntashaka kuvugana, arashaka gucika kuri buri muntu wese, ya niko karakteri cyangwa se niko uwo mukobwa navuga aba ateye. Dore ibintu bibiri nshaka gusozerezaho ahangaha nkugiraho inama. Uyu muntu kugira ngo ubashe kumenya yuko yahinduka, nuko ushobora kuba wakwicara mu by'ukuri ugasa nkaho umwegereye ukamubwira uti reka twicare, reka tuganire mu mwanya kugira ngo turebe ko ubuzima bwacu bushobora guhinduka cyangwa se na ubwawe ugahinduka. Dore ibyo nifuza muri uru rukundo ni ibi ngibi, nanga iki ngiki, nanga iyo ukoze ibi ngibi kuko birankomeretsa umutima, birambabaza, bimvuna kuba nakwinjira muri uru rugendo turi kumwe.
ukamubaza uti ese waba wifuza yuko hari ikintu ushobora kuba wahindura muri uru rugendo kugira ngo dukomezanye nakwemerera noneho icyo uzakora ni iki ni ukwicara ukabanza ukareba ntago upfa kwemera uti yego reka duhite tubisubiramo kandi ubona yuko ni bya bintu bigenda bigaruka buri munsi uricara ukamwitegereza mu by'ukuri ukabanza ukareba yuko ibyo yavuze koko biraza gushyirwa mu bikorwa ni ikintu kizagufata igihe kugira ngo ubashe kumenya yuko iyo behavior izo behavior ze ziri kugenda zihinduka aho ngaho niho wa muhamahirwe ya kabiri yo kuba ya komezanya nawe ikintu cya kabiri aha ngaha kuba wamuhaye uwo mwanya ukamugisha inama yuko niba hari cyo abona ko cyahinduka noneho kuri ubu ngubu ukaba wa bonye yuko nta kintu na kimwe mu byukuri cyahindutse ibintu byose wavuze urabona yuko ni bya bindi biragenda bihinduka umuntu biragenda bigaruka umunsi ku wundi iyi niyo saha yawe yo kumenya yuko aho ngaho uhagaze siho mu byukuri wateganyijwe kuba wabona happiness yawe abakobwa ni benshi cyane hari abakobwa benshi bafite uburere hari abakobwa benshi bafite urukundo ndo kandi bagutegereje aho hanze kugira ngo baguhereze icyo wowe mu byukuri wifuza kubona mu rukundo si byiza yuko wakwishyira cyangwa se wagumana n'umuntu ubona yuko aho kugira ngo ubone bonere cyangwa se happiness muri urwo rukundo ahubwo asa nkaho ukamura umunsi ku wundi ukumva ko wasara mu gihe ukomezanye n'uwo muntu so option ebyiri nuko umuganiriza ukamubona yuko ukabona yuko yahinduka byakwanga ugafata izindi ngamba kuko hanze angaha hari abakobwa beza cyane kandi bazagukunda bazaguhesha agaciro bazakwereka urukundo niki kuko wararuremewe kandi ukeneye umuntu mu byukuri mwakomezanye urugo rugendo ejo cyangwa ejo bundi mukazafata iyindi ntera Nibi bintu rero 14 nifuza kugira ngo mbagezeho uyu munsi niba hari byo wabonye ubitusangiza aho hasi cyangwa se niba hari ibindi umona nawe kuko abakobwa baratandukanye mu byukuri n'imyitwarire ishobora kuba itandukanye ariko ibi bintu mbahaye muri rusange uzasanga 99% ku ijana abakobwa bose bafite ibikomere mu rukundo bigaragaza muri ubwo buryo naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose cha chao bye bye